Karame. Inge Niragiye Imana, n'amata nigeze nywa, n'amata sana ndakwiyamye, n'amata nigeze nywa mata se nyakwenye, ndacyanywa amata. Ah, bana mura i wese kandi ninde uyansize koko? Biragoye cyane rwose kuri ubu ngubu ko wakora urutonde rw'abanyarwenya bakunzwe hano mu Rwanda, ubundi ukabaharura utavuze izina Mitsutsu. Mu ikote rye ry'ikositimu, ishati y'amata rwose, ingofero y'urugara, amadarubindi, rimwe na rimwe ipantaro benshi bita idabada na congo ireba hejuru, hakiyongeraho n'agakoni gahitamye ukuntu, nguwo Mitsutsu tuvuga muri comedy. Ni umunyarwenya koko ukunzwe bidasubirwaho hano mu Rwanda kubera ko afite abakunzi benshi, ndetse hari abamwihebeye rwose bitavugwa, ku buryo kuri ubu ngubu uri kumva ikiganiro ugahita uvuga uti mukunze kukurusha. Ni kenshi tubona abanyarwenya cyangwa se tubona ibyamamare tuzi, ubundi tugahita twifuza amakuru arenzeho y'ibyo tubona. Ni nayo mpamvu nanjye mpita nsoma mu bitekerezo byanyu, ubundi nkajya mu ruganda rw'ibyegeranyo nkicara nkabategurira. Uyu munsi rero nifuje kugutembereza mu buzima bwa Mitsutsu, ubundi ukamenya uwo ari we, umenya aho yaturutse n'aho ageze ubu ngubu, umenye impamvu yinjiye muri comedy cyangwa muri sinema nyarwanda, ndetse usobanukirwe byimbitse amateka ye yamuranze, urugendo rwose kugeza abaye icyamamare kuri ubu ngubu twese tuzi. Hanyuma reka nkwibarize, yaba ari bwo bwa mbere ugeze kuri umuyoboro wa YouTube? Niba ari bwo bwa mbere, tuguhaye ikaze, kanda subscribe kugira ngo tujye tubana buri munsi. Hagati aho ngaho, njye nitwa Journaliste Thierry, mbahaye ikaze. Ubundi biba bikomeye. Kandi n'ibyo ngibyo byose biba bikomeye. Ibi binyoteri byo biba bimeze nk'umukoba do. Urimo Iyo satani. ukijungu Ntabwo ari gusa. Nta kintu cyaba. Do ntureba. Ubundi umunyarwenya Mitsutsu, amazina ye nyakuri yiswe n'ababyeyi ni Kazungu Emmanuel, akaba arishyira mu Cyongereza ubundi akiyita Emmy Brown. Yavutse mu mwaka w'1998, avukira mu ntara y'Iburasirazuba, ni mu karere ka Ngoma. Yavutse mu muryango w'abana batandatu, akaba ari umwana wa gatatu nyine muri abo bana batandatu. Ushobora kwibaza uti none se ni gute yinjiye mu mwuga tumubonamo, cyangwa se ni gute yinjiye muri sinema nyarwanda by'umwihariko comedy? Nabyo reka tubikuramburire. Akimara kurangiza amashuri yisumbuye, Mitsutsu cyangwa se Kazungu Emmanuel yahise ajya mu gishoferi. Ni akazi rwose avuga ko yakoze neza cyane mu gihe yagakozemo, ndetse karamushimishaga rwose. Nyuma ubuzima bwarahindutse, ubundi ajya mu kimotari. Mu gutwara moto cyangwa se mu kimotari niho yaboneye inzira yo kwinjira muri sinema nyarwanda. Uti byagenze ute rero? Igihe yakoraga ikimotari nyine, yaje guhura n'umunyarwenya wari ukunzwe muri icyo gihe cyane witwa Nyagiso. Kubera ko yakundaga ibihangano bye ndetse nawe yifuza kuba yaba umunyarwenya, yaje kumusaba niba byakunda akaba yakinjira muri timu ya Nyagiso. Nyagiso yaramwemereye rwose, ndetse amufasha kwinjira muri timu ye. Nuko nguko Mitsutsu yinjiye muri sinema nyarwanda, ndetse avuga ko rwose Nyagiso yamubereye umubyeyi, kubera ko ngo burya comedy za mbere Mitsutsu yakinye yazandikiwe n'uyu munyarwenya, ndavuga Nyagiso. Ubundi Mitsutsu muri comedy ze ndetse n'imyitwarire ye yigana umunyarwenya witwa Charles Chaplin. Uyu nguyu akaba ari umunyarwenya w'Umwongereza, ariko kuri ubu ngubu utakigaragara. Mitsutsu rero ngo impamvu yamwiganye ni ukubera ko nyine uyu munyarwenya atakigaragara cyangwa se yitabye Imana, bityo akaba yaravuze ati reka mwigane nzajye nibutsa Abanyarwanda ndetse n'abakunda sinema n'abakunda comedy muri rusange uyu munyarwenya, nanjye wenda bishobora kuba byangira icyamamare cyangwa se bikanzamura. None koko byabaye byo. Ubundi Mitsutsu nk'uko twabikubwiye ntabwo ari ryo zina rye, kubera ko we yitwa Kazungu Emmanuel. Ushobora kwibaza uti: "Mitsutsu ryo ryavuye?" Ubundi izina Mitsutsu avuga ko nyine ryaturutse ku muntu yaganiraga nawe w'Umugande, akaba yaramubwiraga inkuru z'uwitwa Mitsutsu wakoraga utuntu dushimishije cyane. Na Mitsutsu nawe rero, cyangwa se Kazungu Emmanuel, yahise yiyitirira iryo zina akinjira muri sinema nyarwanda. Ubundi Mitsutsu muri segonderi yize ishami rya MPG, cyangwa se Math, Physique na Geography. Yabajijwe impamvu rero yize ibi ngibi akaba yarabaye umukomediye, kandi ubundi ibyerekeranye n'imibare cyangwa se siyansi biba bitakugeza ku byerekeranye na komedi. Yavuze we mu kubasubiza, yabasubije ko burya kwiga ari kimwe no kugira impano ari ikindi, bityo rero aho impano yamwerekeje niho yagombaga gukora, cyangwa se nicyo yagombaga gukora. Kuri ubu ngubu Mitsutsu afite channel ye yitwa Mitsutsu Comedy acishaho ibihangano bye, ariko nanone ushobora kumusanga muri timu ya Kiramani, kubera ko nayo ayikoraho nka channel yitwa Big Mind. Ahangaha rwose wahamusanga. Ngayo nguko ibyerekeranye na Mitsutsu, umunyarwenya ukunzwe n'abatari bake hano mu Rwanda, wigaruriye imitima ya benshi ndetse akaba umukomediye mpuzamahanga. Hagati aho ngaho tukwifurije ibihe byiza. Niba wakunze iyi videwo, yihe like. Amazina yanjye njye nitwa Journaliste Thierry. Mukomeze murindwe n'Imana, turabakunda cyane. Hasta la vista. Fasha gatoya. Aho ubundi se ugira ngo se kindi nawe mugabo yaba yanze. None icupa ryanjye se rigiyemo ngo byara.